Jewe ubuhamya bwanje ni burebure ariko reka mbanyuriremo. Amen. Jewe mureba genocide yabaye mfite imyaka 5. Itandatu. Ubwo karike ntiwamenye iyo mfite ubu? Wayimenye age ntabwo ntinya kuyivuga byahwaniyemo. Yesu yangiriye ubuntu. Imaze kuba ubuzima nanyuzemo ngiye kwabwira igice kimwe cy'ubuhamya bwanjye. Nakuze nabonaga iwacu nta kibazo gihari, mbona ari abantu batagize icyo babaye, ariko muri iyo myaka kuko nari muto naje guhura n'urugamba, bica abantu ndeba n'amaso, bica umuryango ndeba n'amaso. Ariko Imana ngewe mpiga umuhigo ndavuga ngo Mana ni ntapfa nkabona mbaye muzima nzagukorera. Ndashima Imana kuba ndi gukorera Imana. Uwo muhigo nawuhize sinshatse guca muri byinshi, ariko imbere yanjye hagwaga abantu mbireba, inyuma yanjye bakahagwa abantu barabica barabamara, famiye abavandimwe ndeba. Ariko ndashaka kubabwira akantu gato Imana yemeye ko ncamo gakomeye. Umunsi umwe njya gusenga, umuntu wishe umuryango wanjye, umwe mu muryango wanjye, hari muri 95 na 96, ahagarara mu gakinjiro mu rusengero aravuga ngo Imana imbabarire, ni njye wishe nisha n'abafamiliye buriya mwana. Yarandebye aramenye, arandeba nari muri Corridor de Marche. Arangije kubivuga abantu bari bakifite ibikomere byinshi, induru ziravuga, ariko barangije baravuga ngo abantu bumva bababarira uyu muntu ko ari umwuka wera utumye yihana, nabo nibaze hano imbere baraduhamagara. Muri uko kugenda nishakishijemo imbaraga zo kumubabarira, numva ndazibuze. Ndangije ntera intambwe, umuntu arambwira ngo wowe nugera hari imbere y'abakozi b'Imana birakunda. Ndatambuka, batujyana mu cyumba baratwigisha, baratubwira bati umuntu watuye yababariwe, ariko wowe utababariye uracyariho umugayo. Kubera ko uwasabye imbabazi yaruhutse, ariko wowe utababarira uracyikoreye umutwaro. Baranyigisha bati genda umubabarire urahita ubona amahoro. Nahagaze mu rusengero ndagenda ndambura ikiganza ndavuga ngo ntacyo reka mfe kumubabarira. Ariko ikintu nkundira Imana, iyo uteye intambwe imwe usanga Yesu ahita atera 99 agusanga. Nyimara kuvuga ngo reka mfe kumubabarira, nahise numva amahoro mu mutima, numva n'inkurusyo ruvuye ku mutwe. Reka mufashe duha Imana icyubahiro yarinze Abanyarwanda. Namwe murimo uzamurira amaboko umbwirire Mana ngo Mana warakoze kumurindira mu makuba menshi, uyimbwire kuko byari ibintu bikomeye. Baramufunze, ariko jyewe nkumva ijwi rimbwira ngo kubera ko wamubabariye musuri. Reba umwana wo muri segonderi ujya gusura umunyururu, ba banyururu bishe ntajyayo. Bene data, ndashaka kubabwira iyi nzira ijya mu ijuru turimo itandukanye n'izindi nzira muzi. Ndashaka kuza kugana ku ijambo nshaka ko dusorezaho. Ubuhamya ni burebure, kubabwira uburyo naciyemo n'uburyo narokotse byo ni birebire, naho ubutaha mbabwira ko gace. Reka ngere ku kandi gace. Ndashaka ubwo twabirangije ndize secondaire, niga ndi umuyobozi w'abarokore mu kigo, ndarangije kwiga basengeye kuba umuvugabutumwa bwiza muri ADPR kuko twebwe batwita abarimu. Ndatangiye kuyobora itorero. Bimwe mu ntambara ikomeye ni ukubona umuntu yafashwe na toroba kubera ko yishe abantu ukamukasoringa, ariko kubera ko umupasiteri aba ari imva y'abantu benshi abagomba umuti w'abantu bose. Murabyumva bene data, ujye utinya umuntu Imana yasize amavuta, kuko Imana hari ijambo iba yaramuvuzeho, hari ubundi budahangarwa iba yaramuhaye. Murabyemera bene data?
nimubona abayobozi banyu hano mujye mububaha buriya amajoro menshi ntibaryama ubishuro ndyama mu buzima bwanjye ningeje indara mu bibazo byo nyemura kasoringi abagize gute ukarara kaniyibagirwa ariko umwami Yesu azaduhemba muvugire ngo azaduhemba nkabihiwe se ntako mukunda ubuhamya reka mbabwire ubuhamya gatoya sozi munamenye ko munamenye beti mutumira uwariwe si byiza se he ni muntu ki he ese yahuye na Yesu gute he uko rero ikintu nahuye na Yesu islam igihe rero barimo basenga kwa kundi alahi akibaru alhamdulillah rabbil alamin ya ngiye kubona mbona umusaraba Yesu we ariko imana iziguhamagara mu yimpera icyubahiro mbona umusaraba yo mbona umusaraba munini mbona Yesu ubambweho numva ijwi rimbwira ngo uriya muntu ni wowe wazira emera ukizwe umugarukire ndangije nisanga ndi kuvuza induru mu musigiti ndavuga ndi Yesu we mbabarira niro tuva abasiramu bose barimo bareba umuntu uri muvuga ibyo bintu nuko nakiriye Yesu urumva Yesu atarankuye kure ibikomere bimbana byinshi maze kwakira Yesu abasiramu baramfata banjyana imbere baravuga bati uyu muntu yasaze ntabwo ashobora kuvuga Yesu mu musigiti indera mpageze yo noneho umwuka wera nzaho mwishi ndatangira ndahanura ndi mu bitaro umudokteri umwe waruje kumvura aranyitegereza yitwa Dr. Olivier Nubarahari aranyitegereza arambwira ngo Imana irambwiye ngo uzakorera Imana irambwiye ngo uzakorera Imana uzaca mu nzira ikomeye uzayobora itorero yo ndashima Imana ku ibyo igivuga ibigeraho ntabwo ubayeho ku bwawe ubayeho ku cy'Imana ishaka kubacyo abantu nimureke kuba ibyo mushaka ko mubabyo mubi by'Imana ishaka ko mubabyo hanyuma naje kuva muri ibyo bitaro ariko ndwana intambara abo mu muryango baranyanga baravuga bati uyu mwana aradusebeje aradusebeje iri dini agiyemo arakijijwe none agiye no muri ADPR kweri basi yajya no murindi muzi uko baryitaga idini ryinjije yagiye muri za niko baryitaga bavuga ibyo bashaka ndabyibuka ku musozi nari ndiho ninjye muntu wavaga kuri uwo musozi genyine nakijijwe abantu barira bate turapfushije ariko mwijuru bavuze impundu bate turanezerewe buri Imana yikurebira nezerwa nubwo wowe wirebuka iburira igisobanuro amen amena ndangije ibyo tubireke nzakuva iyo ngiyo ndiga ndarangiza buzima burakomeza reka noneho soze naramaze gushaka ndashatse umwana w'imfura mubyaye poshi dezimeneka ku mezi atanu abaganga baravuga bati ibi bintu nibishoboka ni ukukubaga imana kuko yari yavuze ngo nzaguha umwana muzima naryamye mu bitaro bagiye kumbaga basanga mu nda hari amazi make yagarutsemo uwo ni dokiteri Munyankindi wamvuraga asanga hari amazi yagarutsemo imana igarura amazi mu nda kugira ngo indengere ari amazi yavuye he imana ishobora kurema ikintu wowe wabonaga ko kidashoboka imana yakirema imana ishimwe hakoko ndeba mudafashwa di nabarambiye ko ntajya ndambirana haleluya ntago njya ndambirana mu buzima he hari umuntu wigisha abantu bakishima bakagira batya batari kubuyashoje niko byabagendekeye nuko birangira ari ibi imana impa umwana muzima avukira amezi icyenda n'ibyumweru bibiri haleluya iyi imana ivuze ikurikirana ibyo yavuze icyo kirarangira
njaye uwakabiri. Uwakabiri noneho umuntu aravuga ati sha uriya muvuga butumwa nzamubabaza kweri kweri. Araza afata umwana wanjye baje kumpemba ari ibirori nkuko ni wanyu bihaba. Aramufata aramwosa amwosa arwaye sida na hepatite. Sinabwiye ko mba ubuhamya se. Kugira ngo ndashaka kubabwira ko ibyo murimo mu Rwanda nabyo biroroshye ntabwo byananira Imana. Haleluya. Ni ukuri. Arangije kumwosa andaza ndamufata asanga arimo aramwosa. Mirumvikana najyanye umwana kwa muganga. Ariko ndamubaza nti se mama uranyonyereza umwana kubera iki? Arambwira ngo nta kibazo. Ubwo umukozi baraje aravuga ati nge nditahiye uyu muntu ni umugome. Umuntu nyambuye umwana ku ngufu. Umwana yarasinziriye aramukangura. Umukozi arababara. Hari abakozi bagira ubunyangamugayo. Arababara ahita agenda. Mvuza umwana. Ibi bintu birakomeye. Ushobora kubikubwira ukumva biragangaraye ukavuga uti cyangwa nabireke cyangwa se ukavuga uti ariko buriya biriya bintu byabayeho. Ariko beneda yubibabwira ni nge byabayeho. Ibi Imana yaragira ngo igerageza agakiza kanjye. Ariko ndashima Imana ko yandengeye. Yo! Kigeragezo kiranuka. Kigeragezo kirinjira. Umwana w'umwana wanjye arafite imyaka ibiri. Ibiri. Akana ubwo babagashize ku miti ya sida. Kugira ngo ibashe kwica ubwandu mbere y'amasaha 72. Imana ishimwe ko yahaye abaganga ubwenge. Akana kanywa imiti. Muzabaze abantu banywa iriya miti n'umuntu mukurira mwica akazezengera n'uwijombye kwa muganga agafata iriya miti iramwica nkaswe umwana w'uruhinja w'ameza. Umwana arababara. Umwana aratonyoka. Umwana turamwitegereza na papa turavuga tutari komana. Udupfuye iki? Ko nagukoreye ndi muto. Ko ntabaye mu byaha. Ko ntagendeye mu businzi. Ko natangiye murimo wawe ndi umwa kubera iki? Ariko reka mbabwire. Cyo kigeragezo nkirimo numvise umutima wanjye umwuka w'Imana aba mu mitima yacu. Arambwira ngo ubabarire. Umwana bakimara kumbwira ngo bakimara gupima uwamwonkeje bapima n'umwana twese baradupima basanga uwo mugore ararwaye. Baravuze bati nimutubwire niba umwana mumuha imiti cyangwa niba tuyire kuko iyi miti kuyifata ari uruhinja rw'amezi abiri biragoye. Ariko turavuga tuti Imana dukorera muvuge ngo amena. Haleluya. Cyo nimubere Imana icyubahiro igitabara. Ndashaka gusoza sengera ibyifuzo. Ntimukihutire guta mujye mutuza mwumve ijambo ry'Imana. Muvuge ngo amena. Amen. Imana dukorera mvugira ngo irakomeye. Ntikibura ukwigenza. Ikigeragezo kiraturya. Noneho mwumve igitangaje. Ureba abarokore tukajya tugemurira uwamwonkeje. Uwamwonkeje bahise bamufunga. Bamukatira imyaka 25. Tukareba imyaka 25. Turavuga tuti nitumera nk'abandi tukavuga ngo nagumemo ntacyo bitwaye. Amategeko yakoze icyo agomba gukora ariko natwe icyo tugomba gukora nk'abakristo turagemuye. Reba Beti yikoreye ingemu ngemuri wanyonkereje umwana uwashatse kunyicira umwana tugashorerana n'umugabo twandika ibaruwa yo kumufunguza. Abantu bareba iyo baruwa bakavuga atarika aba bantu nta kantu babura mu mutwe. Ubundi abarokore hari ubuzima tubamo butandukanye n'ubw'abantu. Amen. Ese hano mwese muri abarokore tureba abarokore. Utazamuye nturi umurokore basubyiyumve mu uyu munsi. Yesu ashimwe. Kuba umurokore ni uko wakiriye umwami Yesu ukihana ibyaha. Nuko abarokore bamwe bakatubwira batari ko mufite ubwenge mwaretse uriya mugore bakamuheza muri gereza.
abandi bakatubwira bati ubwo murage muranana isoni ariko twaragemuye kuko twebwe turi abantu b'Imana kemura ni Imana yadushoboye ngo ntazindi imbaraga uko tugemura nkumva ijwi rimbwira ngo humura mwana wanjye tukagemura bigeraho ibiryo arabyanga tukajyana amafaranga twageze ubwo ibintu byose bidushiraho kubera kuvuza umwana basohoye ideni ryo kuvuza umwana amaze mu bitaro hafi amezi umunani umwana yavuyemo ameze nabi ideni rigeze muri miliyoni cumi na noneho wa mugore kuko twamubabariye bamufunguye nyuma y'ukwezi arataha agiwe dusigarana n'ikigeragezo dupimisha umwana indeterimine tugapimisha indeterimine niko abantu baturyanira n'inzara bati disi barahahamutse none biruko bakemurira umugome abantu nimukishinga abantu bavugaga ibyo bashaka ariko ku mezi 18 dupimishije umwana dusanga umwana ni muzima dusanga Imana yakoze imirimo yo Imana nigiburu kwigenza Hallelujah. Hari ibibazo byinshi mushobora kumbaza ahangaha. Umva bibina tabyumva muzansure ndahari. Ibaruwa yanditse ava muri gereza irahari. Iyo twanditse tumubabarira irahari. Ubundi iyo banywe iriya miti nyuma y'amezi atatu barapima bakabona igisubizo. Eyita ni muzima cyangwa ararwaye. Ariko muziko Imana ijya yemera bikabe ndetermine. Endetermine. Usiko nibyawe bimeze nk'arende termine. Ibirende termine, Imana irabihindura determine kuko Imana ntijibeshe. Imana igihindura ibintu birende termine bikaba determine. Imana nihindura ibyawe nawe bibe determine mu izina rya Yesu. Wenda ndavuga iby'umuzima busanzwe. Ibintu bikomeye. Umwana yenda gupfa. Nagiye gusenga. Ngira umuntu muri kumwe ngo agusenga. Ndagenda njya ahantu jyenyine ndabwira Imana ngo ndashaka kuvugana nawe ndashaka kuvugana nawe ndashaka kunyereka iby'uyu mwana niba uzagiriza umwana Imana nungiye kubona mbona umucyo umucyo witangaza numva ijwi rimbwiye ngo nzagukiriza umwana kandi ndi Imana ifunguye n'ufunze Imana ibikora neza nk'uko Imana yabimbwiye nubwo namaze icyo gihe cyose ntegereje Imana yarabikoze nawe hari ibintu bikomeye amen hallelujah kandi bene ibintu mbabwira niba mutanabyumva umwuka araza kubibumvisha ibi bintu ubona bigukomereye imbere yawe nababwiye ngo imbere y'Imana biroroshye Imana yahindura amateka yawe ibi bintu ubona byananiranye bigakunda reka soreze kuri iri jambo riri mu byahishwe somendi sorezeho turisengeremo ibyahishuwe ibice 20 murongo wa 11 mbona intebe y'ubwami nini yera mbona niyicayeho isi n'ijuru bihunga mu maso hayo ahabyo ntihaba hakiboneka reka mbabwire muziko muziko ibi bintu turi kunyuramo bigiye kugira iherezo muziko imbere y'Imana nta muntu n'umwe nta muntu n'umwe uzabura imbere y'Imana ngira umuntu mwishanye ngo ntabwo uzabura ku munsi w'urubanza ku munsi w'urubanza niho shoreje bene data uyu murimo dukora iyi mirimo y'Imana tubamo hari urubanza rudutegereje mu ijuru buri muntu wese azaba ruhagazemo tekereza kuba umuntu yarakoze ibyaha akihana akagutanga kujya mu ijuru Yohana uyu ngo yereswe intebe y'ubwami nini yera ngo abone isi n'ijuru bihunze mu maso hayo ngo ahabyo ntihaba hakiboneka ngo abona bakomeye n'aboroheje ngo bahagaze imbere y'iyi ntebe ibi sinzi ko biri bubaryohere ariko ndabibabwira ngo abona bahagaze imbere y'intebe y'imanza ngo nuko ibitabo birabumburwa ngo n'ikindi gitabo kirabumburwa reka soze mvuga ngo urubanza ruzabera mu ijuru nta muntu n'umwe uzabura Yesu ashimwe
ukomeye uzarubonekamo, woroheje uzarubonekamo, warize uzarubonekamo. Izindi manza babakatira badahari, ariko uru rubanza ntiruzaba mu ruswa. Shoje mvuga ngo niba hari umuntu waguhemukiye, mubabarire, mubabarire. Murahari ndabareba, ndasoza nkubwira ngo mubabarire, mubabarire. Kubera ko uru rubanza umuntu wese azapresenta ibye, uzagenda uvuga uti naririmbye gutya, nasenze gutya, nta muntu n'umwe uzabura. Reka nsoze ku mugabo witwa Alexandre Le Grand, ngo yayoboye igihugu cy'Ubugiriki, ngo arakiyobora, ngo ariko ajya gupfa avuga ibintu bitatu bazamukorera. Aravuga ngo umunsi napfuye, amateka ajya avuga ko yishwe na malariya. Aravuga ngo bazabaza isanduku ariko basigahana amaboko agenda nanaba gutya. Avuga icya kabiri, aravuga ngo amapaundi, amadolari, amazahabu bazayanyanyagize kugera ku mva ye. Avuga icya gatatu, aravuga ngo abadokteri bazaba bakomeye, bazaba aribo baterura umurambo bawushire mu mva. Abantu baratangara, baramubaza bati ibyo bivuze iki? Arababwira ngo impamvu bazanyanyagiza amafaranga ni ukugira ngo bimenyekane ko nta gaciro amafaranga yagira umuntu adakishijwe, ntabwo amafaranga yatanga agakiza. Aravuga ngo kandi amafaranga ntiyahagarika urupfu igihe urupfu rwageze. Avuga icya kabiri, aravuga ngo impamvu abadokteri aribo bazaterura umurambo we ni ukugira ngo bigaragare ko amashuri menshi, ubuzima bwiza bwinshi, ntabwo bwagukiza umunsi w'urupfu wageze. Avuga icya gatatu, aravuga ngo impamvu bazanyanyagiza amafaranga ni ukugira ngo bizagaragare ko nta gaciro amafaranga yagira umuntu adakijijwe. Ubu ko mureba nta duka wajyamo ngo ugure amahoro, nta duka wajyamo ngo uvuge ngo nimumbabarire ibyaha, ariko amaraso ya Yesu yonyine niyo yadukuyeho ibyaha. Aya maraso ndagira ngo abantu bongere bayibiremo, bongere bayinjiremo. Uwari waracitse intege abyuke, ngiye gusenga. Yesu ashimwe bene Data. Shoje ngira ngo dusenge, dusabe Imana itwibize mu maraso ya Yesu. Hari ikintu ubona kigukomereye, ndashaka gusengera abantu bananiwe kubabarira, ukarananiwe kubabarira byaranze, kandi icyo bagukoreye kiragaraga, haguruka gusengere. Ukabona kigukomereye ukumva bidashoboka, ubwo si Imana yashoboje, we ntiyagushoboza, haguruka gusengere. Imana ibahe umugisha, Imana ibahe umugisha. Tugiye gusenga Imana ikureho uru rubanza Satani yikurega imbere y'Imana. Gira ibintu urekure, ibintu bitakureba birekure, ahubwo ufate iby'umumaro mu izina rya Yesu. Reka dusenge. Waturemeye kuguhimbaza, turabigushimiye. Yaturemeye, yaturemeye kuguhimbaza, turabigushimiye. Yaturemeye, yaturemeye kuguhimbaza, turabigushimiye. Reka dusenge Imana. Amena. Amaraso yamenetse, yaguyeho urubanza, narabonye aririmba kumanzi yuko yamababa. Narabohowe, uri Imana ifite imbaraga nyinshi, uri Imana igikora ibirenze ibyo abantu byabayobeye. Turambuye amaboko imbere y'Imana, hari ibintu byananiranye, hari abananiwe kubabarira, hari abatarakizwa, hari abatarakira agakiza, hari abataramenya Imana, hari abatarabohorwa. Uyu mwanya tuzamuye ibiganza, turashaka kutubohora. Amaraso yawe nabohore,
muhaguruke dusenge, nimuhaguruke dusenge. Ndasaba buri muntu wese kwa senga. Tugiye guhamagara Imana ya Abrahamu na Isaka na Yakobo. Hari ibintu tugiye guhirika mu izina rya Yesu. Ubu nibwo tugiye gutembagaza wikizamuka. Tugiye gusenga Imana. Mana yambwiye ngo uyu munsi hari igitangaza kiri bukoreke. Hari indwara ziri bukire. Hari ibintu bikomeye byari byarananiranye. Imana ishaka gukemura. Hari ibyawe wowe ubona bikomeye. Nta kintu gikomeye ku Mana. Ni Imana inyuranye ibihe bikabaho. Itegekesha ibyo yaremye ijambo bikemera. Tugiye gusenga Imana. Naraboho daririmba. Kukozi yuko.
kabiri tagira usenge icya gatatu ijambo rivugiye gayo irikurikirana imyaka ibihumbi niba hari ikimana niba hari ikimana yo kubwiye uyu mwanya tuza ushiri mumu upfa kuba warumvise ijwi ry'imana dusenga uyu mwanya tuza ushiri mumu kuko imana ntiyashizwe Kirafubaha ikavaho itabishoje Zaburi sengesho urakoze Yesu Kristo yemerera dusenge Terefo kidesaire kuri imana y'inyembaraga mana ya Abrahamu imana yuzuye icyubahiro no gukomera turagushimye ku migambi y'umubiri urogoma kuri iki gicamunsi turagushimye ku bw'imirimo n'ibitangaza ubatse hagati muri twebwe kuri iki gicamunsi turagushimye ku bw'ibiririro by'abadayimoni ushenye ukabuhaye abana bawe kuba bazima turagushimye ku bw'imirimo ihambaye tubatse kandi imirimo igaragara mu maso y'abana bawe turagushimye izina ryawe nirishyirwe hejuru mana ya Abrahamu na Isaka hari ibintu duhinduye amateka hari ibintu duhinduye umusozi hari ibintu duhinduye amateka basenze biranga numvishijwe ry'Imana rimbwira ngo Imana ije gukora deliverance
ije kubikuraho imana isenye ibicaniro byubatse any topine ki decide zenevo kidre kandi imana igari urukundo hano hano any topine ki decide mureke turambura amaboko uvuge ngo mana tuzakugwa inyuma uvuga ngo mana tuzakugwa inyuma kuko no ufite amagambo meza Mana turagushimiye tugushimiye ko waturinze uducisha mu bintu bikomeye uducisha mu buhamya bukomeye uyu mwanya ngushimiye ko hari ibintu urangije muri riteraniro hari ibibazo ukemuye muri riteraniro ngushimiye ko hari indwara ukijije ngushimiye ko utanze agakiza ku batagafite aba bari kugenda bakaba batazi ibyo barimo tuzamuye aya maboko tuguhaye icyubahiro kugiye guhiye ikorari umugisha ukabagura ukabagurira imbago ngushimiye ko ukuyemo abashomeri baye akazi uri imana ikora ibitangaza heni topayini kidesayini ngushimiye ko hari imana ukukuye yeho imanuka zari zigiye kuba hano hantu mu izina rya Yesu tugushimiye kukijije inkongi y'umuriro heni topayini kidesayini ibiduhiga ni byinshi hey hari abantu bubakiye amazu turagushimiye mana ntabwo waduha agakiza ngo utwime umugisha reka ubugingo bw'aba bantu bukwizere hari abantu wishyuriye amashuri hari abandi bagiye gukomeza kwiga abari barabuze minerivare turambuye ibiganza mana turakiriye umugisha uduhaye turakiriye umugisha uduhaye aba bantu bagiye kurira indege bakajya mu mahanga uzareke bakwamamaze ntibazagende ngo bagusige hano heni topaya kidesayini ntibazagende ngo bibagirwe ibyo wababwiye tubahaye intasho mu kwizera turambuye ibi biganza reka abantu bubahe imana reka abantu bakiranuke reka abantu bareke ishari reka abantu birinde ibyaha ndumva umwuka ambwira ngo abantu bagire ishari barireke ishari kubera ko imana irashaka gukora imirimo hano imana irambwiye ngo abantu bagire ishari nibarireke abantu bari barananiwe kubabarira nibababarire abantu bari bakikoreye abantu nibabarekure imana ije gukorana nawe ibitangaza imana ije gukorana namwe ibitangaza nimunyemerere muzamura amaboko yanyu mushimire imana hera hayo mushimire imana iby'imbaraga yakoze mushimire imana iby'iremeye muri riteraniro mushimire imana ikuye indwara hagati muri mwe iri ni isezerano mana ndagushimiye ibyo wambwiye nibyo mvugiye aha sabiye umugisha iri torero sabiye umugisha abariyobora sabiye umugisha abadiyakoni sabiye umugisha abaririmbyi sabiye umugisha abakristo ndagushimiye ko wihamagariye abantu kandi ugiye kubaka umurimo wawe hano hantu ndagushimiye ko hano hazaba eni hakore bisobanurira iba ry'uwambaje ndagushimiye kuzabikora ndagushimiye kubafukuriye amariba tukuvugirije impundu wa mana we tuguhaye icyubahiro izina ryawe niryubahwe uwakorera yakorera wowe uri imana itabasha kubesha uri imana isoza amasezerano no mu bikomeye biri uramburira itorera amaboko haleluya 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 nimuzamura amaboko mbabwire haleluya nimushimire imana numvise ijwi ry'imana rimbwira ngo imana ibabohoyeho ingoyi nibyabatwazaga igitugu haleluya kandi imana hari abantu ije kuburanira hano ije kubaburanira nimuzamurire imana amaboko mwakire imana ije kubaburanira izi manza zananiranye imana ije kuziburana abantu barengana imana ije kubarenganura imana ije gusoza icyo yavuze kuri iri torero itorero ryagize intambara zikomeye ndimo numva umwuka w'imana ambwira ngo mwaciye mu ntambara wareke kuburanira imana ibaha umugisha torero imana ibaha umugisha imana ibaha umugisha